Ahubwo we genda umubwire mukecuru, kuko n'umukazana wawe umubwire yibagirwe bisoso nk'uko yibagiwe ibere rya nyina, kuko nitwahura njye nawe tuzaba babiri. Ubundi wabonaga we cyambere ntiwashaka umugore. Aho ugiye hose uradondosha, aho ugiye ukadondosha, aho ugiye. Reba Sandrine, Louise, Emerine. N'ubu uracyabyemeza? Ariko se mune ko mbona wapfakaye ugahita uba mwiza ra? Hapi, ntabwo aribwo nabaye mwiza. Uzi ukuntu uryoshye mani wese usubira bukumi. Kasha, ntabwo nasubira bukumi, usibye ko narabaye bukumi. Byihorere byihorere, wenda we ntiwabyemera ariko njye ndi kubibona nose nta bandi babikubwira niko. Sha wabaye mwiza. Sha, usibye ko narabaye mwiza. Ndi kumva ndi mu gahinda gakabije none ndi ngo kumva nabaye mwiza. nanakwikundiye pe. Nise Sando, amakuru? Ni meza. Ikintu nsubiza mu cyangwa mu sibyo? Nise Sando, ko mbona uno munsi warakaye, wabaye? Ntabwo narakaye cyane. Rwarakaye cyane ariko urishimye. Iyi ndishimye ko uri kundeba cyane se? Yego, uri mwiza. Eee, ndi mwiza ku mutima. Sando, ni ukuri kw'Imana pe, uri mwiza imbere n'inyuma. Ariko wagabanyije ibyo ngibyo, uzabitere iyo mitomo, uzayitere nyoko, na nyoko ni mwiza. Ni mama ni mwiza n'ubundi, ese uranatarabyaye igisore cyiza nkanjye? Zenguruka durebe. Aho ntabwo nazenguruka kuko nta mabuno ngira. Ndabona uri mwiza koko nka nyoko. Nyine ibyo reka tubyihorere. Sando, ni ukuri kw'Imana, iyo nkubonye umutima wanjye urahena ugahindukira neza ugasubiramo imbere. Wahenye se burundu ukareka guhindukira? Ni ukuri kw'Imana, buriya ngenda gukunda pe, du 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 du, dore ngiri iri josi du, nakwemera rigacika ariko ukanyemerera kunywa. Njye rero ntabwo nagukunda. Kubera iki? Reka reka, ntabwo byashoboka. Se wagiye ukunda umuntu agukunda? Uri imyaka maze nkukunda, buriya nuko utayimenya, n'ubu ngubu nshize isoni kuba mbikubwiye. Ushize isoni? Oya, urazishize koko. Ndazishize ese nyine wowe ikibazo ni uko ndi kukubwira utari no kubyumva. Njye ndi kukubwira ko nkukunda, ahubwo wowe ntumbwire nawe niba unkunda. Wapi, none se ubisomye hehe? Cyangwa ibintu uri kumbwira ntabwo ndi kubibona. Ibintu ndi kukubwira ntabwo uri kubibona? Ndabibona. Nawe nabwawe ntabwo uzi ko uri mwiza. Wapi, ibyo bintu ntabwo mbizi. Sha sha, ujye wireba urebe kabisa. Sha, uri mwiza, uri mwiza nyine kurusha nyine ubwiza nyine wumva we banakubwira abandi. Sha, byihorere wowe, ntabwo uzi agahinda ndimo. Uzi ibintu mama uko nkoreye? Ubu ndi mu gahinda gakabije cyane. Agukorera iki se? Araje ampata amagambo ngo bamututse ibintu byinshi, arangije ahita ambwira ngo ngase ngukunda ngo bisoso. Ndamusubiza ngo yego. Ariko uzi ko ari byo, numvishe amakuru ngo ujye korana na bisoso. Ya bisoso nyine two ndamukunda. Ubu ujye korana na bisoso neza neza neza. None se ko umugabo wanjye yapfuye uri kugira ngo bigende bite? Numva amakuru ngo niwe yakwiciye umugabo, none ugiye gusubira inyuma ubane nawe. Reka reka, baramubeshyera. Baramubeshyera? Baramubeshyera nyine. Njyewe Ubu uri kubona bisoso yatinyuka kunyicira umugabo yarangiza akanambwira ko ankunda? Njye ikintu kizima nakubwira ni uko bisoso wamureka, n'ubundi niwe yakwica umugabo, uri kumva, ukaza tukibanira. Ntabwo utamagu bisoso ukamuva inyuma. Oya, ntabwo nabyemera, ntabwo nabyemera, ntabwo niyumvisha ukuntu nyine bisoso ari we waba waranyiciye umugabo. Ahubwo amakuru mfite ni uko bambwiye ko bajyanye ku kinimba ari aho bari Hanze, baragiye, hanze y'igihugu. bajyanye hanze akaza gupfira, noneho akaba ari buzamo amakuru y'uko nyine yagize yapfuye. Ariko ibyo bintu byo kumwica, ese uri kubona yarafashe intoki ziwe akaza kumwica koko, akamurambika gutya akamwica? Ibyo ni Ibyo byo bintu ntabwo wivugira. bisoso yabikora. Ibyo ni byo wivugira. Ntabwo ibyo Buriya bintu wabyemera yabikora. wabibonye. None se abantu bavuga ibyo batabonye? None kugira ngo Cyangwa ngukunde. batazi. Ngukunde? Cyane. Ntabwo ari bisoso. We bisoso mureke, ubundi uze twijyanire njye nkute mu magu. Rero ntabwo byakunda, na mama kuko namubwiye ko nkunda bisoso, ubwo rero ntabwo namakatira hejuru yawe. Nyine njyewe ndi kukubwira ko ngukunda, ariko we sinzi impamvu utari kubyumva. Ambwira mu nzira nigendera, ndabona utari. Urabeshya sha, urabeshya, ariko sha nzakugendaho paka wemeye ibyo bintu ntabigiyeho, naba mombye. Urabeshya, uzankunda ibyo bintu ntabanje ngo mbanze mby'inyongeho. Mbega ibibuno we! Sha, abakire bararya nyine, ubwo utegereje abakire, ariko sha buretse. Ahubwo urimo uraninza. Sawa, ahubwo urugendo rwiza, nari ngiye ku muhanda. Sha genda sha, wagira ngo Bisoso ntawamenya icyo yaguhaye kabisa. Neza neza neza, wagira ngo yarakuroze. Sha, mfite plan yo kuzakurya, nakundi nyine, igendere nyine. Wanna clear a bottle of Cabernet. Wanna stay home, not even drink. Wanna get out of my own head. Wanna lay down, overthink. I wanna cry every tear I got. Put on a dress, be a stranger, stranger. Ko mbona siri kunda cyane, madamu? Mba ndakureba sura, ndi ikirori. Nuko nabonye wanitegereje cyane nkaho ari icyo nakuririye. We, sinakirirwa nkureba kuko nta n'igihe cyanjye nagutaho. Yego ye, nimba utakinaye ubwo nawe ntiwandebye. Nawe ubwo nawe, ahubwo wowe urimo uramvugisha umbaza iki? Aho uri kujya naho uzi? Aho ngiye? Ngize amahirwe duhurira ahantu heza nagushakaga. Ahubwo nyokobukwe ntabwo yakubwiye? Wanshakiraga iki? Nyokobukwe ntabwo yakubwiye ko nagushakaga? Nta kintu yambwiye, ahubwo si uri kumbwira iki? Nari namugutumyeho yuko nagushakaga byadanje. Yambwiye ibyo wanshakiraga vuba nigendere, nta mwanya mfite wo guta. Hajya ngo ukundana na Bisoso? Ye, turakundana nyine. Ariko umugore nkawe n'umupfakazi, ni gute ukundana n'umusore uriya utari yashaka n'umugore n'umwe? Nta soni? Ese ubwo nta soni ufite? Ariko rero akagore nkawe. Gukundana nawe urumva ari igitangaza kuri njye? Ahubwo se wirebye urabona undusha iki? Ni iki ufite ntafite se? Ahubwo se ni iki mfite wowe ufite? Ntunyereke ikintu ufite. Hera ku rwara do, ntushaka umbwire nkuremo. Reba izi nyura zifite wowe? Yesu we, ndazifite we. Umva, nazo ufite, chérie. Mbawe wikirirwa undareka aho, nanjye wazibonye, nta n'isoni. Yewe mva, niyo twajyamo, niyo wakuramo ugashyira hariya, we niwanjyamo uzaba. Umva we, ushobora kuba uri kwiratana izo nyashi, reba iyi nyinya urayifite? Reba hano, uhera ku nzara, uhere nako hera hano ngaha. Nanjye nakubwiye ngo okay, ashobora kuba yagukunda izo nyashi zawe, ariko nanjye umva yankunda inyinya we. Ariko umenye ko uri umugore w'umupfakazi. Ninjye miss. Yego ye, umva nkubwire. Nyashi zirashira, ariko inyinya ntiyashira we. Irashirira chérie, iryinyo se rikutse ntiwaba amapengu, ntiwaba amapengura. We, izo nyinya ntabwo wagenda ukazitabara mu isanduku zikajogamo inyo. Umva, ntaho nzakugira ube mu magambo menshi, ibyo si na ngombwa. Ahubwo nanjye kukwiyama kuri Bisoso, n'undi munsi ujya umureba ntaciye inzira wowe uciriye, ku buryo n'undi munsi. Nyicaye hasabwa we, ko ndaje nkakwemeza, nkakwereka ko byose bishoboka. Wowe unyemeza yewe kumva njye, ntuzongere kumenyerera ku mugabo. Umugabo asarinyaza. Nimurekurane se, muri mu biki? Mumbwire ibintu muri gupfa, murekurane, nta soni. Kandi wasanga bari gupfa abagabo. Ese undi mutambeshye, muri gupfa iki? Ku Mana yanjye, njye ndi kubona musa nk'abantu muri gupfa abagabo. Yesu we! We, nurabaza iki? Mbese muri gupfa iki? Icyo twapfa cyose ibyo. Mani, gusa ikintu mbasabye, niba muri no gupfa n'abagabo, abagabo si icyabuze mu Rwanda, mucyo buri wese agende. Urabizi ngombwa se yuko ibyo twapfaga wowe urabizi? Nabibonye pe, kuko ukuntu mwashwanaga ntabwo musa nk'aho mutapfaga umugabo. Nsanze atari byo, do ni izina ry'Imana. Ubundi si imbwakazi yo irarinda imyaka umugabo. Umugabo yi. Namutwaye he se? Namutwaye he? B'iminsi babaye. Uyu ni umukobwa, urabona ari umukobwa cyangwa ni umugore w'abamupfakazi? Nimba rero reka nkubwiye, si Ako byo. kagabo kawe ngo ni Ibisoso urimo urarataho, nakajyanye ngo nkarye, nkajyane ku isoko. Ni umusore, ariko ni chéri wawe? Yego. Ubundi se yakurekeshera, ubundi wamurekeshera ubundi? Ahubwo namujyanye hehe? Uriya ni ihene bajyana mu kiziriko? Icyo yaba cyose ni uko wowe. Ariko njye ndi kubona kano kagore niba ari Nanjye umugore nakubajije ngo nishinze, ni mureke ihene. wigendere. Ni ihene bashyira mu kiziriko bakajyana? Ndetse ko Uko yaba yambaye ariko kose. ibitenge, ubundi mwashakaga gukora ibiki? Ku Mana yawe! Umva, reka nkubwire, wa mukobwa, ari mbere n'umukobwa, ari mbere n'umugore, Bisasa arankunda, aranetesha, umva buri kimwe. Ibyaha ngaha none Reka nakasamo. nanigendere nkwifashe. Mana, si umugore uko nazamukira. Ariko ni hahandi. Ubwo nyine tanga keya cyane, nawe akira. Mana ishimwe kuba mbakijije. Ariko mana, ubu koko aragiye neza, none n'umugore turahuye yenda kunkubita kubera Bisoso. Nta soni agira. Ubu aranyanze neza birabaye. Undi turahuye ariruka aransize. None nawe n'undi namutumye nyirabukwe, none nawe turahuye yenda kunkubita. Ubwo nyine nta kundi, reka nitahe. A stranger's dream, lock up this heart of mine, wanna wear it on my sleeve. I kinda wanna hate you, but I wanna love you too. I wanna hold you close and let you go, find someone new. And I wish it wasn't, but my mind's made up in two. What's killing me the most is knowing two things can be true. Wanna throw away your vanity. Uzi se? Meze neza. Ewe we, komera cyane. Meze ute se wowe? Sha, meze nabi. Bari banyishe. Uhangaye. Bari bamereye nabi. Iki? Ubwo wanarize mama. None ninde wakurijije sheri? Iki Icyaha kigore numuye n'urugore runtesha umutwe. Kigore se kandi kivuye cyane? Ndabizi se, nanjye ntabwo mbizi. Byihorere, umva meze nabi, yantesheje umutwe, yanteye umujinya. Mana yanjye, sinzi Mana yanjye. Ntabwo ibintu uri kuvuga ntabwo mbyumva. Njyewe mpuye n'umugore aratangira ngo mvuye ngo nkwiyame ngo ku mugabo wanjye. Umukobwa. Ntabwo muzi. Nkwiyame ngo ku mugabo wanjye, ngo Bisoso ngo barakundana, mugiye ngo nirirwa nkwibambaza, ahubwo mugiye nabuze ukuntu bigenza pe. Ni Sando cyangwa? Ubwo wasanga ari uwo nguwo, ahubwo se mbyutswe ari njye na Sando ukundana. Ese urabizi sinabikubwiye byose tujya gukundana. Bimbwire nyine njye ibintu bintesha umutwe. Uriya twakundanaga kera ntarajya Tanzania. Nashatse kumushyira mu rugo aranga ngo nta mafaranga mfite. Aho ngarukiye n'ubundi amafaranga n'ubundi ashaka nayo nabonye. Mpamvu nakwikundisha. Okay, bwo nizere ko ibya Sando ntazajya kubyumva mu matwi yanjye. Ndaza kuzajyayo mwiya. Ejo ndi twahuriye mu nzira ndamucika. Nanjye ntabwo njya nkunda guhangana n'umuntu ngo turi gupfa umugabo. Ibaze abanyarwanda umuntu nkanjye ngo napfuye umuntu n'umugabo. Ubwo nimba ari njyewe ukunda nizere ko ntazongera kumva Sando, atazongera no kunzamuraho umunwa muremure. Turize basi, sibyo? Nubizi ko ngukunda. Ndabizi. Pick one, I switch sides. I kinda wanna hate you, but I wanna love you too. I wanna hold you close and let you go, find someone new. And I wish it wasn't, but my mind's made up in two. What's killing me the most is knowing two things can be true.